ndabashuje ni Bazongere Rosine na none ndabakire cyane mu kiganiro ngira inama umukobwa w'ejo cyangwa umwari w'ejo iminsi ndi kumwe n'umutumirwa wanjye yitwa Kaisu Peace agiye kutuganiriza n'umukobwa wabyariye mu rugo ubirwanyeho araje atuganirize uburyo yabyariye mu rugo akabyitwaramo akaba ageze ahangaha akaba ari umukobwa umeze neza wibeshejeho ko asa gutya ari mwiza gutya nawe murabyumva atubwire ukuntu yabigezeho murakoze cyane Peace ndakwakiriye cyane murakoze cyane ugiye gutangira utuganiriza umukobwa wabyariye mu rugo nk'umukobwa warabyariye mu rugo sinzi wenda niba ari mu cyaro cyangwa mu mujyi ako nk'umukobwa ubyariye mu cyaro cyangwa mu rugo aho n'izihe ngaruka wenda nk'umuntu wabyariye mu rugo wowe wenda wabuze ingaruka zigera ku mwana w'umukobwa ubyariye mu rugo so umukobwa wabyariye mu rugo bitewe n'ukuntu barabyata biteganyije akiri umunyeshuri ntagashaka kubura ingaruka ashaka guhura nazo urabona kubyara mu rugo ubukiri umunyeshuri ababyeyi baba bakikurihirira so mbega ntabwo ubasha kubyakira neza biragoye none se wowe ubyariye mu rugo ufite imyaka ingahe njye nabyariye mu rugo mfite imyaka 20 yuzuye yesu wari ukiri umunyeshuri cyangwa ntabwo wigaga so nari umunyeshuri nigaga sinyafi natwaye ndafite imyaka 19 nyine njye ndamuhura n'ubuzima bwinshi butari byiza nyine umaze gutwita yeah okay none se wakomeje wagize amahirwe hari abakobwa babyarira mu rugo bakagira amahirwe ndabakunze bakomeza bakabakunda bakajya babafasha muri iyo minsi afite inda nyine akajya amufasha akamwitaho cyangwa iwabo mu muryango bakamwitaho ese wenda banza tubwire ku ruhande rw'umukunzi wawe akimenya ko yaguteye inda yabyakiriye gute yego so umukunzi wanjye akimenya ko yanteye inda yarimubwiye arabyumva nanjye ntabwo nigeze ngira amahirwe yo kumubona uko mbishaka bitewe n'uko atabaye hafi yanjye then urebye ubuzima bwanjye n'ababyeyi banjye babukurikiranye bitewe n'uko nari ntwite none se umukunzi kuba wenda atarakubaye hafi nk'uko byari bimeze ni ukubera yuko utabishakaga wowe cyangwa ni ukubera ko wenda we hari izindi mbogamizi yagize ese ababyeyi bawe hari icyo baba barababangamiye ho mwe babiri kuba wenda yakenera kugufasha akaba uko agufasha cyangwa waramubuze nyine yari agiye muri bizinesi z'akazi wenda so byatewe n'ababyeyi cyane cyane niyo mpamvu ntigeze mbasha ko yamba hafi nitwe twabona nk'uko bikwiye so ababyeyi nyine barabyanze barabyanze kwa kunda nyine ababyeyi umubyeyi abona umwana w'umukobwa atwaye inda akanga umusore bigeze bagerageza wenda nko gushaka nko kumufunga cyangwa gushaka kumushyira mu buyobozi wenda se bigeze babigerageza hari kugaragara yuko ababyeyi nyine byababaje cyane babangamiye umusore ku buryo wenda byaba byaravuyeho kuba ataragufashije byigeze bikubaho urumva umusore wawe wenda mwakundanaga niba ataragufashije ni ababyeyi nyine babiteye ababyeyi babigizemo uruhare ariko nyine yaragukundaga yaragukundaga amahirwe bayitaye kongurase none se urugendo rwawe wenda rwo kubyara ababyeyi babyitwayemo gute nk'uko umukunzi wamaze kugenda bitewe wenda no gutinya ko ababyeyi bawe atinya ababyeyi arahunze aragiye ese wowe wari usigaranye ute nabo mu rugo wari ubayeho neza wari umeze gute bakwakiraga gute ese ntibagucunaguzaga nk'abandi bakobwa bose baba ari abanyeshuri bamara guterwa inda nyine ababyeyi bakaba babangamira bakajya babacunaguza nubwo ababaho ngaho ariko n'ubundi abayeho n'abacunaguzwa ese byigeze bikubaho ya nyine so njye nyuma gutwara inda nabayeho nabi nyine tu ababyeyi bakabitwara nabi bagahora bambwira nabi bagahora bandakariye bahora bancunaguza byadanje akavuga ati peace utwaye inda kandi iyo wari umunyeshuri amafaranga yacu twakurihiye ku ishuri nyine apfuye ubusa kumva ari ibintu uko bibabaje so mu gihe cyo kubyara baramfashije cyane nibo bambaye hafi kuruta papa w'umwana akumva ko papa w'umwana byabyaratewe n'uko adahari ese amaze kubyara byakugendekeye bite umukunzi wawe yari ari kuri mutari kumwe wari uri kumwe n'ababyeyi ese bakomeje kwitaho n'umwana wawe ese wowe nk'umukobwa ko nta mafaranga wari ufite wari watwaye inda ukiri umwana mutoya byagenze gute wabyitwayemo gute se umwana wawe wabonaga afite ibyangombwa bikenewe ese wowe wabonaga ubuzima bwakumereye gute
bwaragukomereye cyangwa bwarakoroheye wenda ababyeyi barongeye barakufasha bagusubiza mu ishuri bakorera ibintu byose byagenze gute nyuma yo kubyara so nyuma yo kubyara ababyeyi barakomeza baramfasha umwana wajya akamuha ibyangombwa bishoboka nyine byo mu cyaro nawe urabyumva ko nabyariye mu cyaro nyine mbaho gutyo nta kazi mfite umwana wanjye tubana nyine tu nza kubona ubuzima ntazabushobora mpitamo kwizira Kigali none se mbaga urugendo n'umwe barutari rworoshye urumva ni wowe witaga ku mwana wawe cyane inshuro nyinshi so ni njye witaga ku mwana cyane ariko n'ababyeyi bakamfasha cyane kuko njye nta bushobozi nari mfite ntabwo nabwo nabona amafaranga kuba nagura isabune cyangwa yo kuba nagiye ikintu mugurira n'ababyeyi banjye kuko nibo nabonaga hafi yanjye ababyeyi bawe ariko ntabwo bigeze babyinubira baragufashije wenda yego wari warakaje ariko umwana baramwakiriye kujya bamufasha ndabyumva ubu umwana afite imyaka ingahe umwana agifite imyaka ine kongurasirwanya intambara ikomeye na n'ubu n'ababyeyi bawe bakigufasha nyine baramurera kuba ari ku ishuri yiga mu cyaro then njye ngerageza kumwishyura school fees nkamwishyura buri kantu kose nkafasha n'ababyeyi banjye umva njye nageze mu gihe nshobora kuba nabona nanjye amafaranga hita ku mwana wanjye nkafasha n'ababyeyi mu gihe nishyura ibyo bakoze kayisu hari abakobwa benshi bamaze kubyarira mu rugo kenshi bahita bacika intege ukabona nyine nta cyizere bakifitiye cyo kongera kuba neza kongera kuba umukobwa nk'uko kuri murasaba umukobwa usa neza nta n'ushobora kumenya ko wabyaye keretse uwo wabiganiriza umukobwa akumva nyine acitse intege arababaye bitewe n'ukuntu aba abyariye mu rugo agastruggling n'ubuzima wenda nibo bakamutererana n'iki ese kuko hari icyizere ko umukobwa ubyariye mu rugo yaca muri ibyo bintu yanageza nyuma akazagira ubundi buzima akabaho neza n'umwana we akabaho neza hari bibaho kuko nibyo yeah birashoboka so urabona iyo umaze kubyara nyine wumva ubuzima utazabushobora kuva ati umwana ageze azajya arya iki azajyambara iki ukumva ziga gute ibintu bikagucanga ariko then iyo umwana amaze gukura nawe umaze kubona hari aho umaze kwigeza ushobora gushaka akazi ugashakisha ibintu byose bibaho gushakisha ugashakisha umwana akabaho neza nawe ukabaho neza so ubuzima burakomeza urakoze cyane kayesu none se kaye nagira ngo udufashe ugire inama nk'abantu bakomera hano n'abakobwa batarabyara mu rugo baba babyumva gutyo yakumva nk'ubuhamya bw'umukobwa wabyariye mu rugo akaba byoroshye cyangwa nk'umukobwa wenda ushobora kuba akurikiranye iki kiganiro akavuga ati wowe wenda wabyaye iwanyu bagufasha wowe wagize imana ngewe nta muntu mfite umfasha nta muntu mfite unyitayeho n'iwacu barantaye ese urumva ni abantu babiri baba bakeneye inama zitandukanye uwo mukobwa wabyariye mu rugo ubungubu iwabo batereranye na sheri bamutereranye hari icyo wamufasha ukamugira inama wenda akumva ko ubuzima buhinduka bitewe na experience ufite so njye inama nagira umukobwa uri guca muri ubwo buzima wabyariye mu rugo papa w'umwana ntamufashe n'ababyeyi bakamutererana ntabwo yakiheba kuko byose birashoboka biba hazamo ikintu bita gushakisha kandi byose ukabibwisha mu mutwe ko nta kidashoboka so ntabwo njye ntabwo nyishidikanya kuko mbere mfite umwana wanjye akiri mutoya numvaga ko umwana wanjye azakura nkashakisha ubuzima umwana wanjye akabaho neza akaziga neza so byose ndabikorera ndabiruhira ese wenda akazi ufite uyu munsi cyangwa ibyo urimo ukora uyu munsi bituma ufasha umwana wawe nawe ukifasha kuba umeze gutyo byaba byaraturutse ku mashuri wenda wize cyangwa ni wowe washakishije muri wowe ushaka akazi urakora akazi mfite ubu ngubu ntabwo byaturutse ku mashuri neza byaturutse ku bushake nyine narashakishije niga ibindi ku ruhande byaturutse ku babyeyi biturutse kuri njye bitewe n'ibitekerezo biri mu mutwe wanjye kugira ngo n'inshingano nari mfite kugira ngo mbashe ko umwana wanjye yagera ahageze ubu ndashaka ko ufata nk'umunota umwe cyangwa amasegonda ugira inama umwana w'umukobwa uri hanze ahangaha utazi hirya mbere ushuko n'abagabo baribo bose utazi agaciro ke kuri uyu munsi cyangwa ukabona ariko wibereye nyine w'umwana w'umukobwa nk'uko nawe wari umeze cyangwa nk'uko nanjye nari meze cyangwa undi umukobwa utaratwara inda w'umukobwa urangoma ese wamugira iyihe nama kugira ngo nitabwo muri ibyo bishuko cyangwa muri ubwo buzima bugoye buryo njye nagira umukobwa ukiri umunyeshuri so urabona kera nyine mbere kugira ngo tujye gutwarira twe tukiri abana nari umwana nyine ngingwa mu bishuko nk'ibyo
So ikintu nagira umukobwa ukiri umunyeshuri inama namugira ni ukwifata akifata akirinda nyine tu ntakagwe mu bushuko nk'ibyo ngibyo twe twabigwemo tukiri abana none tumaze gukura mba numva ku bwanjye ntakongera kubigwamo ukundi cyangwa n'umwana w'umukobwa uzi kuba wamugira inama ukamufasha yes nkaba namugira inama nyine kugira ngo tuzagwe mu bushuko nk'ibyo ngibyo twaguyemo natwe ntabwo twabikoze tubishaka pisirakoze cyane umwakoze gukurikirana kino kiganiro abana b'abakobwa mutaramenya kubyarira mu rugo ubu imvune mufite ndabinginze mujye mukurikirana ibiganiro nk'ibyo abakobwa baba barabyariye mu rugo n'ubuzima baba baraciye biba byarabakomereye kandi baba bafite experience ihagije wenda tugize amahirwe tuganira na kayisi wagize amahirwe wenda ababyeyi be baramwakira ariko n'igihe ushobora kubyara mu rugo ababyeyi ntibakwakire nashaka iwawe ntayongere kukugarukira cyangwa akaba adafite ubushobozi ugomba kwihagararaho buri munsi ndetse ukagira intego mu buzima bwawe abagabo witondere kugushuka mwihanganire ibishuko baradushutse byagenze gutyo ubuzima bwaradukomeye niyo turimo turabwira struggle yanyuze twanyuzemo amashuri turayahagarika wenda ni nyuma n'ubwo ubuzima bwakomeje ariko nuhagararaho ukiga amashuri ukayarangiza igihe kizagera ubyara umwana wawe utuje kandi witeguye so ntimugacike intege kandi b'umukobwa ufite intego ndetse ufite naho agana umukobwa byariye mu rugo kugeza ubu uri guca mu buzima busa n'ubwo bumukomeye nagira ngo nkwihanganisha aho uri hose ibihe birahinduka kandi ubuzima burakomeza ihangane umwana wawe ukuze ubuzima urimo ubwo ariko bwose ihangane bubaho burashoboka nanjye urimo uvuga ahangaha nabuciyemo ndabuzi ariko ihangane ko ubuzima buzahinduka kandi bizagenda neza murakoze cyane gukurikirana ikiganiro gira inama umwari w'ejo ari kumwe nanjye Bazongere Rosine n'umutumirwa wanjye ka SPS akoze cyane ka SPS.